nk'ibyo bandikiranye impapuro z'urukozasoni mu bwenge bw'uburushyi nari mbizi nkajya nzandika uwo maruma akanyandikira nkamusubiza twandikirana nk'abantu bakundana sinamenya ko ari marume duteretana tukajya twandikirana duteretana umunsi umwe rero tuvugana ko dushaka kuzaho arambwira ngo ninze muherekeze ndamuherekeza biraho byoroshye wumva ko uherekeje umubyeyi tugeze ku mukobwa warinjira dusanga abantu bamwe na bamwe abana bagiye bababyutsa ko mama wabo yapfuye arinjira nk'umubyeyi uje kureba ko umwana we yapfuye amaze kwinjira arankurura ngo twinjirane ako kanya ndabyibuka ko hahise hinjira binjiye ari abantu babiri baramwambika barangije kumwambika aramfata arambwira ati ryamaha andyamisha uruhande rwa wa muntu wapfuye arambwira atumupfumbate neza kugira ngo imbeba zitamurya kanongere mbasuhuze nyenge mwese mukurikiranye Precision TV mbifuriza kugubwa neza ndetse no kugira amahoro y'Imana aho muherereye hose nizera cyane ko mumeze neza aho mudukurikiye muri diaspora mu Rwanda ndetse n'ahandi turabifuriza kugubwa neza turabifuriza amahoro nyagasani atanga nitwe kandi twagarutse nk'uko mumaze kubimenyera ni Precision TV tugatuganira ku bintu bitandukanye tukaganira n'abantu bagiye batandukanye tugamije guhugurana cyangwa se kugira ubumenyi dukuye ku bandi bantu bitewe n'ibyo banyuramo cyangwa se bitewe n'ubuzima bahura nabwo mu buzima bwa minsi yose akaba nayo mpamvu uyu munsi turi kumwe n'umumama ngira ngo muri kumubona kuri ekran zanyu mama umwiza cyane uteze gitambaro neza kinyafrika ndetse ni mama Kenny arabanza atubwire ngo ni muntu ki noneho bize kurangira atubwiye ubuhamya bwe ari naho turi bukure abenshi amasomo agamije kuduhugura agamije kutwumvisha ko ibyo waba urimo byose ko byabimeze kose haracyari byiringiro wakongerwa haguruka wakongera ugakomeza urugamba rurakomeje kandi rurakomeye mama Kenny mwiriwe neza mwiriwe cyane umeze gute ndaho ndashima Imana wambaye neza cyane twose cyane bitubikesha Yesu noneho mwatangira mwibwira abadukurikiye mutubyira ese mama Kenny ni muntu ki ese yaje kudusangiza ubuhe buhamya ese kubera iki murakoze mu bintu byose ntarabibwira nagiraga ngo tubanze twubahe Imana dusenge uri Imana nziza Imana idukunda cyane uri inshuti yacu nziza turagushimye aya masaha tugushimiye ko waturinze ukabana natwe twe tutarabaho waruzi ko uyu munsi uzabaho byari mu mugambi wawe nubishimirwe kuduhuje tugushimiye umwanya uteguye kandi ndakwinginze nyiri bihimana wowe uzitangira ry'ibyaremwe byose ukabuza iherezo ry'ibihumeka ubane natwe uganze muri iki kiganiro kandi cyubaka imitima gihindure benshi aharaho impamvu twaciye muri ibi no kugira ngo bizagira abo byubaka bari bananiwe bacitse intege ngaho rero duhe gukomera kuri Imana yacu kandi duhe kukwizera jambo rya ryarambwiye ngo mbese ni igice cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo biravuga ngo mbese n'ibyago cyangwa na makuba nta cyatuma dutandukana nawe kukura cyari ya Mana ikora imirimo n'ibitangaza ngaho rero kore imirimo n'ibitangaza kandi uheshe icyubahiro muri iki kiganiro uhereza umugisha buri muntu wese uzagitega amatwi azunguke ntazahombe kandi natwe tugubwe neza ni mu izina rya Yesu amen murakoze nyabantu bose bitegereza isi yose amazina asanzwe nitwa Niyibizi Françoise ndu mu mama w'abana batanu izina abantu benshi bamenyereye kuri mama Kenny ndu mu mama ufite amateka ariko arimo n'imbaraga z'Imana mbese nzi gukomera kw'Imana na nicyo kintu hanini kinyicaje aha nekereza ko uyu munsi hari umuntu wabuhagaze mu gikana hagazemo
uyu munsi akaba abuze ibyiringiro ariko uyu munsi akomeje mama keni mfura yanjye ndumama w'abana batanu bavuka ku bagabo babiri imfura yanjye nayo ibyaye umunsi nayo nujuje 14 nujuje 14 uwo munsi nabaye mama w'abana nibwo nize kuba umugore mu gika gikomeye cyane natewe ndafite 13 bwari ubuzima bugoye cyane iyo mbwira abantu uburyo nabyaye mbwira ababyeyi ngo bajye bita kuganiriza abana b'abakobwa ariko njye ayo mahirwe ntago nigeze nyagira kuko ntago nari ifite unganiza ndi umwana iwacu mu nda ya mama na papa ninjye bucura ariko ninange uri kuri iyi si njye nyine muri ubwo buzima nisanze ku isi mfite imyaka 6 jenoside ikiba irangira nisanze ndi njyenyine nisanga muri ubwo buzima nkajya mbaho ngeze atari ukuvuga ko mama aho yavukaga hari hahari ariko iwabo wa papa ntabwo hari mu Rwanda iwabo wa papa avuka imurenge ntabwo tunari mazi kuko jenoside yabaye ndi umwana sinari nzi aho papa aturuka ngeze iwabo wa mama baranyanga baranyirukana mbaho mu buzima bubi bukomeye njyewe i Kigali nyimazemo imyaka myinshi Kigali nayinjiyemo mfite imyaka 8 mfite imyaka 8 nizanye Kigali nta muntu nzanye kera najyaga numva iwacu iwabo mama bavuga ngo hari umuhungu wabo ari we marume wabaga ni Kigali numvaga ari nko mu cyaro ushobora kubaza umuntu uri mu karere kabaza uri muri Nyarugenge waba muri Gasabo bakamukurangira numvaga ko naho ari uko ariko nza gusanga atari uko bambwiraga ko aba marume ariko nkumva ari umuntu nzabaririza nkamumenya afite imyaka 8 nzi ni Kigali nje kumushaka ndavuga ngo birashoboka ko iwabo mama batanyemeye ariko marume washobora kunyemera muri icyo gihe rero ndaza maze kuza ngera Nyabugogo njya nkunda kubwira abantu ngo ntitukirukira umujyi yaba amahanga yaba umujyi wa Kigali ahantu utavukiye kuhagera birakugora umunsi wa mbere nageze Nyabugogo yari mu kumanwa ubona umujyi uryoshye ariko ijoro ryaho riragatsindwa iyi Kigali ubona abantu ari urujya n'uruza kumanwa ubona Kigali ari nziza ubona abantu baho ari beza ariko iyo bugorobye buri muntu wese yinjiriwe buri wese yinjiriwe nibwo umenya ububi bw'isi nibwo umenya ububi bwa Kigali ndabyibuka nahageze hakiri kare nko mu masaha 8 hafi saa 9 nkajya mbaza umuntu wese nkamubaza ni yewe n'umugabo bita Habinka Manuel muramuzi Banyakigali rero hari abasubiza hari n'ugusuzugura akakureba ashingiye ukuri rese akajya ndeba atya agaseka ndahazenguruka burira Nyabugogo hari ahantu hari amayobera uyu muhanda ukatujya wa Gasyata n'ukomeza Gitarama n'uzamuka Kimisagara n'uyu uzamuka mu mujyi uyu yihagaze mutazi yo werekeza wibaza niba bamanuka niba bazamuka kabura icyerekezo cy'umujyi ndabyibuka icyo gihe hari Nyabugogo habaga isoko hahoze ari ku muteremuko nkajya manuka nkongera nkazamuka nkabaza nakwambuka ikiraro kira kiraro bubatse cya Gasyata hari igishanga nkabaza nkongera nkagaruka mu izinga Nyabugogo ndabaza umunsi urira bunyiriraho saa tatu saa yine abantu bose bari bashize mu muhanda babaga bashize mu muhanda ariko abantu bashize mu muhanda mbona utundi twana mbona amakuru mbona n'abatoya basa nabi aribo bari gutambagiraho ndababaza mu itike nari nasigaranyemo amafaranga 200 ubwo umugoroba ugeze ndababaza ndabwira nti ariko ufite ibiceri turara tuyaririye
ndabagurira barambwira ati ejo tuzagufasha kumushaka. Ndabyibuka uwo munsi bamfashije kumushaka, turazenguruka tugera Kimisagara, Kimisagara turamubura, turongera turamanuka, noneho duterera Gitega tugera i Nyarugenge. Icyo gihe Nyarugenge ryari isoko ry'ikizu, byari ibyuma bishinze bisakaje amabati, niryo ryari isoko. Turahagera hepfo munsi y'isoko habaga ikimoteri, puberi bajyaga bashyiramo ibintu, ibineke byapfuye, amavuka, ibintu nk'ibyo, ibintu byose by'imyanda niho babipakururiraga. Niho hano buno bubatse ama njya mpabona amaduka, ariko icyo gihe habaga puberi. Kigenda byibuka hari ku manywa izuba ritwishe, arambwira ati rero inzara iratwishe n'izuba riratwishe, ngwino tukwereke aho twigisha. Twagiye muri iyo puberi dutora avoka, dukajya nyine ugasanga yapfuye uruhande rumwe, urundi ni ruzima. Turya puberi, turanaharyama aho ngaho buragoroba, turongera turamanuka tuza mu gishanga cya Nyabugogo. Tuza Nyabugogo, Nyabugogo iriya kwa Mutangana, iriya Nyabugogo yose usibye ahantu gare na gare nayo ntiyari nziza, ubundi hari igishanga hose. Ndabyibuka ko hariya bubatse kwa Mutangana habagamo akazu k'ibyondo k'umukecuru. Naje kubaririza amakuru bambwira ko yari nyirasenge wa Mutangana. Aho ngaho twajyaga tuza tukahakinira, akaba ariho turara, tukarara ku ibaraza. Ubwo buzima mbubamo igihe kitari gito, mbubamo imyaka ibiri, kuko uwo nari nje gushaka ntamubonye, mbubamo imyaka ibiri. Mfite imyaka icumi nibwo naje gukata turi kuzenguruka i Nyamirambo, nza kubona abakobwa batatu baravukanaga barabavukanye. Mu mateka numvaga iwabo bari barapfuye, babasigaho ubuzima burabananira, bahitamo umwuga w'uburaya, baba indaya. Bose bari barabyaye, barabyaye. Ndahagera ndi gukata nkubitana nabo, barambwira ati ngwino tuguhe akazi. Ndagenda bampa akazi, tuvugana ko bazajya bampemba 500 ku kwezi. Cyane ko iby'agaciro k'amafaranga ntabwo nari mbyitayeho cyane, ahubwo numvaga kubona aho ndyama, aho mba nkoga, aho mba nanjye nkitwa umuntu, nicyo kintu numvaga nkennye, nicyo kintu numvaga mbabashye. Icyo gihe naragiye mageze usanga bose bafite impinja. Nabaye icyumweru, ikindi barambwira ati rero ugomba kuba mama w'abana. Arambwira ati nta kindi twakuzaniye ni ukugira ngo udufashe kurera. Bajyaga bagenda bakajya Kampala, iyo babaga batagiye Kampala bajyaga i Dar es Salaam. Ndabyibuka icyo gihe ahantu bita kwa Mayaka hajyaga haza amagurupe y'ababyinnyi b'abasilamu bitaga ngo ni Super na Brudani. Bajyaga bakunda kujya amasafari bajyanye n'abo bagabo gutyo, ariko ari wo mwuga bagiyemo. Bashoboraga kugenda bakamara ibyumweru bibiri batarataha. Muri ibyo byumweru bibiri nabaga ndi mama w'abana. Hari n'igihe ibyo kurya babaga bansigiye byabaga byarashize, ubwo buzima burangora cyane. Nari umwana ndera abandi, bwari bukomeye cyane ariko mbukomereramo, kuko akenshi hari n'igihe natekerezaga nkatekereza gusiga utwo twana, twarira nkumva mbuze imbaraga zo kudusiga. Tugasonza, twagiye dusonza nkiga kwiba kubera ko dushonje. Nkajya muri botike, ntibari bunkope kuko ntacyo afite nzabishyura, ariko kumwe abakiriya bari kubyigana nanjye nkajya inyuma ku mufuka w'isukari, nkayora isukari nkaza nkabatobera mu mazi nkabaha. Abana ndabarera, abana mbana nabo. Muri urwo rugo narubayemo igihe kitari gito, narubayemo imyaka hafi itatu. Muri ubwo buzima uko bisa, ikintu cyitwa isano ni ikintu gikomeye.
yangeze aho njya mbwira abantu ngo umuntu wagiriwe umugisha Imana ikamuha famiye nashaka bari nyoko apfuye ijisho nashaka bari umufamiliye wa wari umusaza ariko ujye umutwara yuko ari amaraso yawe ari familiye ibi bintu nabyigiyemo ibintu byinshi ni ibikomere ubantu utabona ukubwira umuntu ngo ndababaye utabona ukubwira umuntu ngo hari ikimbangamiye ariko burya ntekereza ko amaraso yawe ibibi byawe byose yabyakira ubabaye wanamubwira ati uyu munsi ndumva afite agahinda niyo atagira icyo aguha ariko akakubwira ngo komera numva ari ibintu byafasha hari ukuntu umuntu abaho umwaka ugashira undi ugataha utarabona umuntu uganiriza cyo nigikanabayemo igihe kirekire na n'uyu munsi mbamo ninzemo ariko kigikomere cya gikomere gishobora kugutera no kugira crise karwara ukajya no mu bitaro nta kindi urwaye indwara y'agahinda utunga ibibazo imyaka 10-20 utazabona umuntu bisangiza umuntu uganiza umuntu ukubwira ngo komera akumva atakumviye ubusa ni ikintu gikomeye cyane buri muntu wese ufite umuryango uwo ari we wese ujye umenya ngo ufite ikintu cy'agaciro kinini cyane muri iyo myaka 3 ishize narakumbuye amanwa nijoro naricaraga nkibaza ngo ndinde mvuka he ndi igiki nkibaza ibintu byinshi ariko nkibuka ko iwabo mama bahari ariko nubwo bari baranyanze ariko bari bahari nabo ni inkuru ndende kugira ngo fate gahunda ye kuvayo ni inkuru yaciye mu bintu bikomeye cyane ndongera subirayo Mama Kenny wenda kugira ngo wenda abadukurikiye babashoko babakurikirana iyi nkuru neza mwatubwira ese yaba ari iyi impamvu yatumye famiye ya mama itakwemera hari ibintu byabaye muri iki gihugu cy'u Rwanda abantu bose bazi hari ibintu byabaye muri iki gihugu cy'u Rwanda Satani ateza intambara yitwa moko bambwiraga ko papa na mama badahuje ubwoko bakambwira ijambo rivuga ngo ndi inzigo umukobwa wawe yapfuye kuko yashatse nabi yashatse data mpageze banyangira icyo ngicyo baranyanga ku rwego rukomeye ndi umwana nyogokuru ubyara mama yashyinguye ndi muzima byari bikabibabaje cyane ariko Yesu arandukora nyogokuru yari umupagani yajya agafata abandi bana agafata nabo mu gasozi akabicaza agategura ibiryo kera bajyaga bababura urukoma bagashyira ibiryo urukoma bakarushyira hejuru y'inkoko barangiza bagasukaho ibiryo yarangiza akambwira ngo ngwino urebe uko abandi bana barya ngo nta nzoka zirya nga nkicara nkari akabinyereka yarangiza kandi akantuma kuvoma kantuma kuvoma kantuma gutashya muri ubwo buzima mu myaka yanjye 7 nari nzi kwikorera ijerekani hari ukuntu abana babatuma kuvoma ukayitangiza ku mukingo ahantu udashoboye noneho ukayihenuriraho akavuga kurusha ibiri ukajya hasi ikajya hejuru ariko itegeko byari ko ngomba kuzana amazi kandi yuzuye nakubitwaga buri munsi narakubitwaga nkakubitwa n'umwuzukuru nkakubitwa n'uje nkakubitwa na buri muntu wese nza gusanga n'ubuzima bugoye bwakomeye mbufatira n'isomo umunsi ashingura yari umupagani abantu ntago bajya bahimbaraga satani ariko satani ariko kandi arakora nyogokuru ubyara mama yari umupagani kuko yari afite izindi mana yajya agakora ibintu bajya bavuga ngo ni uguterekera uwo munsi ama anshingura ndi muzima yashatse ngo kuntanga nk'igitambo ndyamisha hejuru y'imva yari iri mu gikari none hashyiraho agasambi arangije andyamisha hejuru akajya nzenguruka kongera kanzenguruka hari amagambo yavugaga imvirika imvirika ndatebera ngera munsi rwari urugo runini rufite igikari kinini umukobwa we
aje arahamagara buri umuntu ariko azengurutse adusanga aho mu gikari amusanga ari muri iyo mihango avuze induru avugije indura nkuramo gutyo ankuyemo icyo genere ifite imyaka 7 ankuyemo ankuramo ariko narangije guta ubwenge ntavuga namaze icyumweru ntavuga ndyamye gusa nta kintu numva nkanura gusuka bona ko ndeba ariko ngiye ubwonko budakora ndabyibuka amazi icyumweru nari ndyamye ari nijoro mu cyaro nta matara yahabaga ngo mvuge ngo nitara bacanye naryamaga ahantu habi cyane bari bafite inzu nini bafite naho amatungo aryama bajyaga banryamishaho amatungo aryama niho hantu najyaga ndarana n'ihene ngiye kubona aho hantu naryamaga mbona haje umucyo mwinshi harabona harabona cyane ndakanura ndareba ngiye kubona mbona muri uwo mucyo hajemo umugabo yari umugabo mwiza cyane muremure yari yambaye ikanzu y'umweru akenyeje umushumi utukura amamagara mu mazina yombi arambwira ngo ndagukunda numva ni ijambo ntigeze numva cyane ko ari ntawe yigeze arimbwira kuva nabura ababyeyi arambwira ngo ndagukunda arambwira ngo uzaca mu buzima bukomeye bugoye ariko nzabana nawe numva wa mubabaro narifite mbaye nk'ahari ikintu gikomeye cyorosotse ku mutima wanjye ndwana no kuvuga ngo ntobore mubaze numva gafite ibibazo byinshi mubaza ariko ndabyibuka ko ntobora mvuga naramubajije ngo ni wowe waba warajyanye mama wanjye kuki wemeye ko mama wanjye tutagumana na kintu yansubije uwo mugabo yarasetse gusambo naramwenyuye aragenda ariko ko kanya ndatobora ndavuga nyimubaza naratoboye ndamubaza ngo waba waragize uruhare kuba narabuze mama numva ndavuze kandi nimaze icyumweru ntavuga kuvuga biremera kuva umunsi ndongera ndavuga nyogo kurubyara mama yarabyutse ajya mu kazi nk'uko mu cyaro babyuka bazinduka bajya mu mirima aza gutanga mu masaha 5 asanga ndi gukina kandi yarazi ko mpora ndyamye narimaze icyumweru ndyamye ndaho asanga nabyutse ndi gukina ndi gukina n'abandi bana nawe aratangara cyane aratungurwa mu kintu nabonye cyamubabaje umunsi navuze byaramubabaje cyane ndabyibuka cyo gihe yarazanye ubwatsi bw'inka yarabutuye kumwe umuntu akubita nk'ikintu hasi afata inkoni yari yicumbye za nkoni abakecuru bagendana arayinkubitira afunika aca umuzi w'igiti cy'umuvumu arawunkubitangiraho nanirwa kurira nanirwa no gutabaza abaturanyi baraza bamunkuraho baramubaza ati ni igiki kibaye ati iyi ni inzigo atazatuma abanjye bashira kuko yanze gupfa nari umwana sinasobanukirwaga ibyo avuga nta nubwo numvaga ibyo ari byo ariko uko umuntu agenda akura agenda yumva ibintu hagati aho kurinda n'uko Imana Imana itakurinze wapfa kuko abanzi bo baba bari benshi ndabyibuka maze nk'icyumweru mvuze umukobwa yapfuye atunguranye arababara arambwira ngo nukuranyiciye aramumagara araza arambyutsa aho ihene zaryamaga arambwira ngo ngwino umperekeze ndamuherekeza hari ahantu hatoya cyane hagufi umukobwa yari yarabyaye abana benshi yari yarabyaye abahungu bageze muri 13 n'umukobwa umwe arambwira ngo ninze muherekeze ndamuherekeza biraho byoroshye wumva ko uherekeje umubyeyi tugeze ku mukobwa warinjira dusanga abantu bamwe na bamwe abana bagiye bababyutsa ko mama wabo yapfuye arinjira nk'umubyeyi uje kureba ko umwana we yapfuye amaze kwinjira arankurura ngo twinjirane ako kanya ndabyibuka ko hahise hinjira binjiye ari abantu babiri baramwambika barangije kumwambika aramfata arambwira ati ryama andyamisha uruhande rwa wa muntu wapfuye arambwira ati umupfumbate
atuma upfumbate neza kugira ngo imbeba zitamurya. Ubwo rero barangije kwambika uwo muntu yarambwiye ngo rya mu ruhande rw'uyu murambo rya mu ruhande arambwira ngo mupfumbate. Ambwira yarambwiye ngo ni urwego rwo kugira imbeba zitamurya. Ndaryama ariko maze kuryama arongera akora nka bya bindi yankoreye andyamisha kuri yamvu kajya nzenguruka kajya avuga andi magambo akanzenguruka ndakomeza ndaryama ndasinzira buracya bagera ya amasaha bafungura baje gutora nk'umurambo baje gutegura umurambo bafungura abantu binjiye batangazwa nuko mparyamye. Abantu baramubaza ati ni igishyi cyaguteye gufata umwana ati ntabwo umwana ntabwo uyu nguyu yaruta uwanjye wapfuye. Nicyo gisubizo yabasubije ati kwari ukugira ngo uwanjye imbeba zitamurya. Abantu benshi baratangara ariko nta kintu bari bafite cyo kurenzaho nta kintu kindi abantu bari bafite cyo gukora ariko mbona ko abantu bayikanze nari umwana sinabyitaho kuko nabyutse nkagenda numvaga nta kintu binankozeho numvaga ari ubuzima busanzwe ariko ni ibintu bikomeye byagize ingaruka nyinshi mu buzima bwanjye. Ni ibintu naboneyemo ibintu bikomeye cyane hari ukuntu abantu bajya barwara umuntu akikanga akakubwira ati ndabona runaka ndabona umuntu we wareba ntumubone ariko si ukuvuga ko uyu muntu aba atamubona kubera ibyo yakoreweho. Izi mbaraga zirakora z'abadayimoni ndabyibuka ko nashoboraga kuba nicaye mu bandi cyangwa nicaye njyenyine najya kubona nkabona inzoka nini cyane itagira uko ingana iraje nkiruka nyihunga nayikanyirukaho nkaba navuze induru abantu bagahurira ati inzoka igiye kundya inzoka igiye kundya nakomeze kambwira ati narinje kukureba ninge runaka ikavuga ikambwira ati ninge runaka narinje kukureba mama yarakumpaye ngo nzakwice nzakujyane ko buzima mbubamo bumbuza gusinzira kaba ubwo njya kuryama nkayisanga aho ngiye kuryama hakaba ari w'abandi ubwo buzima mbubamo ariko Imana ibundindiramo. Muri ubwo buzima nari ntaranasobanukirwa gusenga igihe rero kiza kugera mu bikomere byatumye mvaho ngaho nibyo byarimo. Finali ya nyuma nibwo bwakeye mpita mva kwa iwabo wa mama yigeze ahamagara abandi bantu ntekereza ko arabo bari bafatanije uwo mwuga wo gukorera imbaraga z'abadayimoni hari abagabo n'abagore iyo mbivuga abantu bakuru ba kera bo barabyumva mbona bakuyemo imyenda ninjye mwana wundi ninjye mwana wari urimo muri bo bacana umuriro bawucana inshinkwi zikomeye cyane z'imyase barangije gucana wa muriro bakajya bokereza bari babaza ihene bakajya bokereza inyama none bagafata n'inzoga bakamena muri wa muriro umuriro ukaka cyane ukagurumana ubwo bakajya bavuga amagambo bakazenguruka bakazenguruka ntago bari bambaye bakabyina bakazenguruka bigejeje hari amasaha yashize bigejeje ku munota wa nyuma baramfata bafata hari utuntu mutyaro bajyaga bavuga ngo ni impindu twari mu rwego rw'inshinge z'ubu cyangwa igikwashi arangije nyogokuru arufata ararunkebesha ararumbagisha n'ubu ntekereza ko nubwo nakuze inkovu umuntu yitegereje yayibona ndagigira ararumbagisha rurinjira amaraso yanjye ahita ategaho kakabuka yajojobereza muri wa muriro ayajojobereje muri wa muriro baraseka barazenguruka baravuga ngo igitambo nk'iki ako kanya barimo babyina baseka umuriro urazima umuriro uhita uzima wari umuriro w'inkwi zikomeye ariko urazima n'amakara arazima. Uwo munsi nabonye imbaraga z'Imana nabonye umugambi Imana ijya igira ku muntu ikamurwanirira abantu badahari nta muryango ariko Imana ikarwanirira umuntu umuriro umaze kuzima
nagiye kumva numva bose bari kuvuza induru nkajya numva ibintu bimeze nk'inkoni ukabona umuntu ari gutaka ati baranyishe numvisha amajwi menshi ariko nkuze nza gusobanukirwa ko barabo badayimoni bari barimo bahamagara bashaka kuntamba barababwira ngo uyu nguyu ntago bamwemeye bamugaye atabakuru bamwanze kuko ari uwo muri za mana zera barabakubita ibintu bimera nabi nyogokuru aranyirukankana ashaka kuntera icumi ryo gihe ariteye umujugujugu riragendaho kugira ngo rimfate ryo riragenda rinyishinga imbere rigwa rihagaze imbere yanjye uwo munsi Imana irankingira ni wo munsi navuye kwa nyogokuru guhera uwo munsi hano nemerewe gucumbika naho najyaga n'iminota 30 yajyaga za kunyura kandi akahava biyamye nza kuburerera ubuhungiro n'icyo kintu cyatumye mfata inzira yo kuza I Kigali uje I Kigali noneho muri bwa buzima bakomeje kutubwira uje gushaka nyokorome na uramubuze kugeza ubwo ugiye kubana na babakobwa batatu bibanaga bagendaga bakagusigira impinja naho uhamara imyaka 3 noneho ubuzima bwaje gukomeza gute ubuzima bwaje gukomeza rero nyuma y'iyo myaka 3 umva kuri abo bakobwa nibwo nakumbuye numvaga nkumbuye nkanavuga ngo nubwo bigeze banyanga hari ba mama wacu ariko uyu munsi ndumva imyaka ishize bambabarira bakwifuza kumbona numvaga mbakumbuye ku buryo nanabareba gusa nari ngiye yo numva nta gihe cyo kuhaba ahubwo nari ngiye yo numva mfite ubwuzu nkavuga nti mbabone gusa numve ko ari bo dufitanye isano naratashye ndabyubuka icyo gihe nari mfite amafaranga 600 by'icyo gihe yari menshi njyayo ngezeyo iwabo mama sanga nyogokuru yarapfuye na sogokuru yarapfuye ariko hagataho sogokuru wanjye yari yararwaye paralyse atava hari ariko nkumva ko ari nyogokuru wamugize gutyo kuko sogokuru ntiyashyigikiraga ibyo bintu bituma munaniza mukiri kimuga kugira ngo atazajya amubuza ibyo akora najyaga mbona abagore b'abapagani baza kuharaguza gusaba imiti y'inzaratsi najyaga mbona abakobwa bakuramo imada baza mu minota 30 umukobwa agataha abaye muzima maze gukuramo inda ibyo nari mbize kuri nyogokuru cyane ko nari umwana muto ya wari nka hafi ye ibyo yakoraga ibikorwa byinshi byancaga mu maso hari n'igihe yajyaga ambwira ati jya kunzanira umuti uyu n'uyu kanjyana akambwira ati uyu muti ninjya ngutuma uwo gukoresha icyo ujya uwunzanira ariko biza kugeraho na byabincaho kuko iyo nawukoragaho yarambwiraga ngo njyewe umuti we nkozeho wanga gukora simbyitaho ntabwo nari nzi impamvu ariko naje gusobanukirwa nsanga ari umugambi Imana yari imfiteho ubwo rero naragiye nsanga barapfuye sanze barapfuye hari mama wacu ndamusanga naharaye amajoro abiri aranyirukana arambwira ngo inzigo ntago yarangiye arambwira ngo abana banjye bavuze ngo aho kugira uhagume bo baransiga bagende none ntago wasimbura abana banjye nagiraga ngo ukomeze kandi anyirukana bya 600 mpagera yari yarangije kubinyaka ati ke nari ifite nta kindi kintu nibwo habonetse umwana w'umukobwa yari n'umudamu yubatse ndabyibuka ko yari afite abana 3 arambwira ati mama wawe ni mubyara wanjye urumva mubyara wa mama ubwo nari nk'umwana we arambwira ati mama wawe ni mubyara wanjye aho kugira ngo ubure ahuba ngwino tubane njya kubayo ngiye kubayo nahabaye igihe kitari kinini yari amezi hari ukuntu mu cyaro igihe nk'iki cy'izuba imigezi kama hakaba ya migezi y'amasoko ava nko mu bitare niho twajyaga gufurira bafata imyenda hari kuwa 6 barambwira tufata imyenda ujyane n'utwo twana twahabaga tugutwaze ujye gufura njya gufura
ndimo afura muri uwo mugezi ndabyibuka ntambukwaho n'umuntu w'umugabo aradusuhuza twari abantu bageze kuri bane twese turi mu mugezi aradusuhuza arangije kudusuhuza mucyari umuntu wese itegeka aca kubantu agasuhuza ati mwiriwe turamwikiriza ariko numva ari ibintu biraho kumwe umuntu atambuka kubanda akabasuhuza arangije ahagarara haruguru yacu arasifra nguriya ngo naze mubwire njye kuko ntago nari menyereye naho ngaho numva gatari njye abwiye ndabyibuka abakobwa bari barimo bakuru bakajya avuga ngo ni njyewe ngo ni njyewe ngo hoya nguriya barambwira turi amugabo ari kuguhamagara ndamwita bansangaziranye nabo bana bahomba arambwira ati nakurebye ndagukunda uko bisa kose hari igihuba mu mujyi ukabutazi byinshi ariko kubera kuba mu mujyi ukagira ibintu urebesha amaso abo bana b'abakobwa twabanye imyaka itatu ndabashimira Imana izabaha umugisha muri iyo myaka itatu banyigisha gukuntu iyo umuntu abonanye n'umugabo ari bibi bajyaga bambwira ngo nta mugabo wemerewe kuguhamagara nta n'umugabo wemerewe kugukoraho ibyo ni ibintu bari barantoje nari nzi akingira ngo arankunda nibuka ko bambwiye ko buri wese ushaka kukugirira nabi ariyo turufu akoresha ndamubwira nti njye sinjya nkundana ndabyibuka afata agapapuro hariho zino telefone hari ba telefone bitaga ngo niba ari bagore beza zagiraga ubururu n'umweru yari ayifite mbona afashe agapapuro ayanditseho nomero afata n'ibihumbi bitanu arabimpa arambwira ngo uzampamagare ndabifata ndongera ndabimusubiza ndamubwira ngo nta kintu nzaba nkubaza sinkuzi sinzaguhamagara ndongera asubira n'umwe base y'imyenda ndafura numvaga nta hantu duhuriye ndafura ndangije gufura nditahira ubuzima burakomeza hataracamo nk'ibyumweru bibiri ahantu nabaga ariko ntago nari nzi ko uwo mugabo nawe bafitanye isano bari bafitanye ngo isano ndangije ari mu gitu nimugoroba dukinze uyu mucyaro bagira inzu zifite imiryango ibiri uwo kuri salon n'uw'inyuma mu gikari turakinga nijoro bisanzwe mu gikari turangije gukinga ndazana urufunguzo rwo mu gikari ndushyiraho twe dusanzwe turushyira mu gitondo mbyutse nk'umwana ubyuka mbere gakora imirimo mbyutse ndarubura mbaza umubyeyi ndamubwira nti ko mbura urufunguzo naruraje aha ntawaba yasohotse akarukoraho arambwira ati rurebe n'urubura ati mukingurisha urwo muri saro mujye muca muri saro nibucya turaza kurushaka numvaga ari ibintu byoroshye abana be babiri barigaga babiri bajya ku ishuri muri icyo gitondo utarigaga amwohereza kwa nyirakuru amwohereza numvaga nta kibazo kibirimo nsigara mu rugo bigeze nko mu wasambiri hafi saa tatu arambwira ati noneho ati ngiye ku kivo hari hafi yo ku kivo ngiye kureba isambaza ndaje nta minota amara arasohoka amaze gusohoka urumva asigara mu rugo akigenda hatarashira nk'iminota icumi numva umuntu arakomanze akomanga njye naje nihuta numva ari ugarutse nkaho hari ikintu yibagiwe ntabwo numvaga ukuntu ari undi muntu akomanga narakinguye maze gukingura ngiye kubona mbona ni wa mugabo twahuye cya gihe mfura ati mwaramutse mwaramutse ndamwikiriza ati abaha barahari ndamubwira nti abaha ntabahari ati reka ninjire mbategereze ndamubwira nti hoya nabahari sinzi n'igihe bari buzire uzagaruke kubareba ati hoya ndabyibuka nari mpagaze kumwe umuntu ahagarara mu muryango hagati aza asanga aransunika ansunitse njya mu nzu imbere nawe ahita yinjira arakinga bari gukuramo n'urufunguzo urumva urufunguzo rwo mu gikari twarubuze ariko ntabwo rwari rwabuze kuko ibyo birangiza kumbaho yaraje arakingura mbona ko ari ubuzima busanzwe aranakingura mu gikari nza kumenya ko bari babiziranyeho yararangije kungurisha kungambanira birangije umugabo arambwira ati rega ntabwo aribwo nje kureba cyagiye waransuzuguye wanga kumva icyifuzo cyanjye ariko nagiraga nkumenyeshe ko ari wowe unzanye aho
nihagararaho ndamubaza ntuje hano kugira ute ko tutaziranye mbona umugabo arahagurutse arambwira ati nta kindi kintu kinzanye nta nubwo ngukunze bindi birambye arambwira ngo ushaka kuryamana nawe numvise ari ikintu gikomeye yavuze ndamuhakanira umugabo turafatana turarwana turarwana nayo nambaye itwe ndatworoheje nk'utwo umwana uri mu rugo ndabyuka ko n'inambaye agatenge k'agakanga n'agasurujipe mw'imbere na kakenda k'imbere turarwana umugabo anciraho imyenda uwo munsi umugabo amfata ku ngufu kumfata ku ngufu uwo munsi ntwara inda navugije induru ibintu bijya bituma mbwira impfubyi zose ngo zikomere kandi zihangane mu isi y'umuntu ari impfubyi ntagira kirengera ntago agira kirengera navugije induru mbura n'umuntu n'umwe uvuga ngo komera hashize iminota mikeya umugabo yararangije arangije ibyo arangiza arakingura arigendera sigaraho wa mudama ahita aza se ko mbonurira mbona umeze gutyo ndamusobanurira arambwira ngo nta kidasanzwe arambwira ngo nta kintu gikomeye cyabaye ngo nta kidasanzwe ngo nyine ngo urababara ngo urwarenga ariko birashira arambwira ngo turaza kumuganiriza gusa mbese bifata nkaho ari ibintu bisanzwe mu buzima bw'umuntu ari ibi mbona ko ari ibintu yari yiteguye arambwira ngo ngo twe tuzi ko abanyamujyi baba bazi ubwenge ngo burya nta bwenge waruzi kuba umuntu aba mu mujyi si uko akoreramo ibyaha kuba umuntu aba mu mujyi ntago ari cyo gisobanuro cy'uko aza amahano ndaceceka kuva uwo munsi ndarwara mara icyumweru ndwaye nyuma y'icyumweru njyana kwa muganga ndwaye mu nda narwaye mu nda uwo munsi ntazibagirwa mu nda harandyaga hakandya nkabiri cyunzwe hakandya nanywa amazi nkaruka hakandya ikintu cyose ashize ku munwa n'ikimpumuriye nkaruka sinkamenye ko ari impamvu y'uko nasamye ndabyibuka yanjyanye kwa muganga ku muganga wari ufite akavuriro hafi aho yari umukongomani ahangejeje amubwira amfata ibizamini ariko ntiyifuza ko njye mbimenya nk'umuntu uri kuvuza umwana ariko umuganga ambaza ikintu gikomeye arambaza ngo haba hari umuntu mwaryamanye ngiye kumusubiza undi araza aba ari gutanga ibisobanuro arambwira ngo niba ari ntawe mwaryamanye bizashira ngo ariko niba hari uwo mwaryamanye ashobora kuba waratwise nuko yansubije sinanabyakira sinanabyumva imyaka yanjye nta mubyeyi nigeze mpura nawe ngo anganirize nta wigeze umbwira ngo batware inda nta wigeze umbwira ngo bigende uku numvise ari ibintu biri aho gutyo turataha ampa imiti naraharaye iryo joro bukeye aranyirukana kuko yari amaze kumenya icyo ndwaye anyirukana sinari nkifite ubushobozi bwo kuza ngo ngaruke i Kigali nagiye gushaka akazi ko mu rugo mu mujyi wa Gisenyi ndahakora Gisenyi ndahaba mama ntazi ko ntwite twe dutuye hafi ya kaburimbo ifirimbi yavuga yabajya gukina umupira nkiruka urumva mu myaka 13 nari maze gukomera n'umuruho nkumenyereye nahekaga injerekani imwe ku mutwe indi ku mugongo nta ntwite byo simbyiteho simbizi ko ntwite ubwo buzima mbubamo ahantu nabaga umumama waho yavukaga igitarama ariko abi Gisenyi yarabyaye utwana tw'indahekana yajyaga byuka saa mbiri narangije no gufura narangije no gukoropa narangije ibintu byose yajyaga ajya ku isoko gukora ansigiye uruhinja mpetse nta muntu wigeze atekereza ko naba ntwite urumva na ya myaka yo kudakura n'umuruho ntwite nibwo nabaye nk'aho mvumbuka ntago nigeze ntwita yandi ubona ko umuntu yatwise ngo ijye imbere ahubwo naragiye ndabyibuha
nta mabere nagiraga dutangira kuza noneho ukajya ubona ahantu inzira y'amabere iri nibwo yaje munsi umwe ndimo nkina umupira twakinaga umupira abana bagereka amabuye hari umubyeyi twe duturanye mu gipangu yaradodaga yari yateye imashini hafi yacu wari kumo yidodera nanjye ndimo nkina umupira aranyitegereza sinzi ukuntu yabibonye aranyitegereza ahita amamagara amamagara n'uburakari arambwira ngo Francois ngo va Yohana ndanamwihorera kwa kunda abana baryohewe n'umupira arambwira ngo ndavuze ngo va Yohana kubera ukuntu najyaga mubona ari umubyeyi ndamwitaba ahita yinjira mu nzu arambwira ngo va Yohana mbona afite uburakari bwinshi arambaza ngo heruka mu mihango ryari nituni nabyo ni ubwo urumva sinzi kubara amezi sinzi aho igihe ni nabyo nibuka nta nibyo arambwira ati se amezi ntago ya ndamubwira nti rero njye mperuka kubaza bambwira ko hari igihe bijya byijyana ariko nta kindi kintu cyabaye bikongera bikagaruka ni nanjye nabyakire ko byagiye bizongera bigaruke arambwira ngo zamura umupira ku nda yawe ndawuzamura arebye arambwira ko ibintu ndi gukeka ndi kubona ntari kubona ikimenyetso neza arebye ku nda abura ikimenyetso arambwira ati wakwihangana ukambabarira ukazamura agapira ukagera ku ibere ukanyereka ndanamuseka cyane arakomeza aranyinginga bigeze aho mbonaje kubikora ku mbaraga ndavuga nti reka nkwereke ndamwereka mweretse aratungurwa arambwira tuzi kutwite ukaba utwite inda nkuru arambwira ati ndufite ishobora kuba iri mu mezi atandatu gutyo hafi arindwi nakubeshya kibimbwira kimbwira ngo gutwite inda nahise nkurura ya filime y'aba bana nareze mpita nibuka ko inzira y'umwana umuntu atwita akanabyara numvishe ari nk'isi n'ijuru bingwiriye nabimubajije nka gatatu ndamubaza ngo uvuze ngo iki arambwira ngo uratwite kandi ufite inda nacitse imbaraga mu mavi haratetera ahantu hose mpita nicara hasi ndarambya niko abandi bana bavuga tivaya dukine vaya dukine ndababwira nti ntabwo ndumva n'umutwe ndiye ngiye kuryama naragiye ndaryama mbitekerezaho nkurura umuruho wanjye ko ndi mpfubye nkurura ko ntagira humba ibyo bintu byose ndabikurura numva kubaho nta konfite arambwira ati genda uryame utuze turaza kuvugana aranyicaza arambwira ngo ntabwo wemerewe kongera gukina umupira arambwira ngo ntabwo wemerewe kongera kwikorera ijerekani mbese agenda ambwira arambwira ngo guhera uyu munsi witegure kuba umugore ni ikintu cyakomereye umutima wanjye sinzi ngo inda ifite igihe kingana iki sinzi ngo babyara gute hari ikintu bajyaga batwigisha bakatubwira ngo umwana ava mu mukondo nta nzira nzi ngo umwana acaha numvishe ntwite numvaga ari ihurizo gusa ndagenda ndiryamira ndatuza akazi ndagakomeza ubuzima ndabukomeza ariko udufaranga bampembaga ntabwo najyaga ntwangiza ahantu nabaga bari abana beza mu bintu nari narize ikintu cyitwa guca inshuro ku buryo umuntu tubanya nkunda uwo mudamu yari yarankunze rero mugiriyeho umugisha kuko namureriraga abana iyo yabonaga akajipo ntiyanaguraga menshi ya desi ya turuwasi icyo gihe umuntu yarambaraga yarakanguriraga amavuta nisigaga gikotoro nk'iy'abana n'ubusanzwe bisiga twa dufaranga twose mpana aratubikaga ndabyibuka ko icyo gihe yampembaga icyatanu cy'icyo gihe yari amafaranga menshi ayo mafaranga narayajyanye nyajyana mu isoko ngura imyenda y'umwana ndabyibuka ngura imyenda y'umwana ngura ibitenge amoko abiri udupande tubiri
mbishira mu gikapu cyanjye ndatuza ariko nkumbaza usibye ubwenge Imana itanga sinari nzi ngo nzabyara gutya ariko ndaceceka mbaho mfite inda y'amezi 8 n'ibyumweru 2 nza kuryama ari nijoro mbona wa mugabo twahuye mfite imyaka 7 aragarutse arambwira ngo ubyuka usezera kuko igihe cyo kubyara kigeze ni ijoro ryankomereye numvisha iryo jwi rimbwira gutyo yarambyukije aramamagara numva nijwi riremeye cyane ndirampamagara ngo Françoise shigukira hejuru nge ndanitaba cyane ngira ngo ni mabuje umpamagaye ndaceceka numva ntasubiyemo ndebye neza mbona mu nzu wa mucyo mbona na wa mugabo arambwira ngo ni njye waguhamagaraga ndamwitegereza arambwira ngo uratwite uzabyara umwana w'umuhungu arambwira ngo uwo muhungu azaba yitwa Tuyisenge uzamwite Tuyisenge arambwira ngo kandi ubyuka usezera kuko igihe cyo kubyara kigeze wambaza ngo wari usezeye ujya kwandi wari ugiye ntaho nari mfite ariko yarambwiye ngo usezera uvi wabandi kuko igihe cyo kubyara kigeze kuva aya masaha nago nongeye gusinzira naricaye ntekereza ahantu nzajya ntekereza ahantu nzaba ndahatekereza numva isiransize narabyutse nkora ibisanzwe mabuje abyutse ndamubwira nti nagushakaga arambwira ati ni igice cyabaye ndamubwira ngo nagiraga nkumenyeshe ko shaka gutaha yarababaye cyane ntiyabyumva arira nambaza ati se ninde wagushutse wabonye ahantu bagiye kukongeza bagiye kuguha amafaranga menshi ngo nanjye nyakongeze ndamubwira nti impamvu sa amafaranga ahubwo nakumenyeshaga ko ntwite arambwira ati hoye urambeshya ubu uratwite uratwite se uzi ibyo ndamubwira nti ndatwite nibwo yambwiye ngo icara tuganire muganiriza uburyo natwaye inda muganiriza ibyambayeho arambwira ati uretse kugenda ndaganiriza umugabo wanjye numva icyo abivugaho naracecetse asanga umugabo ku kazi barabiganira nimugoroba batashye umugabo aravuga ngo ntago byashoboka aramubwira ngo niba wemeye ko azaba akahabyarira akaharerera akaharerana n'abanjye atubwo nawe arababaye undi mugore wa kabiri ndarambwira ati icyo nari ndindiriye bari bumpe kiranze wigendere nawe yangiriye neza afata ku myenda y'abana yari afite arambaza ati se wariteguye mwereka ubushobozi mfite aranyongerera arambwira tuzagenda amahoro Imana izabane nawe ndamushimira ko yagize neza Imana izamuha umugisha ndagenda ndabyibuka ko ngenda yampaye n'5000 ntakoreye murumva umuntu wahembwaga icy'5 umuntu akaguha 5000 yari amafaranga menshi icyo gihe nta handi hantu nari nzi usibye aho mama avuka niyo karitsiye nari nzi nyegeramo maze kugigeramo nari mafite mukuru wanjye duhuje mama tudahuje papa magera musanga ndamuganiriza nari naramumenye kuko icyo gihe kindi cyose cyo ntago nari muzi ndamuganiriza ndamubwira nti nduyu byangendekeye arambwira ngo uryame umwanzuro wawe nzawumenyesha mu gitondo yarambwiye ngo ntago bishoboka ko ngumana nawe nagiraga ngo ushaka ahantu wo kuba yaramfashije arambwira ati hajya haboneka amazu wige kwimenya naragiye nkodesha inzu y'amafaranga 600 maze gukodesha inzu y'amafaranga 600 yari inzu nini ubwo rero urwo ni rwo rugendo natangiye rwo kuba umugore nakodesheje inzu y'amafaranga 600 nyibamo ngura umusambi wa 200 ngura ibasi icyo gihe yaguraga 300 niga kuba umugore maze ibyumweru 2 nibwo nabyaye mbyara umwana munini w'ibiro 500
mu bikomeye bantu bose bantereganye ubuyobozi buraza sinipimishije sinzi ngo bivahe bijya he ubuyobozi buza abantu babahuruje ngo hari umuntu ugiye gupfa haboneka ababyeyi babatabazi mu cyaro bajya babyaza bimwe by'ibinyacyaro baravuga ati tujye gukoresha imbaraga zacu imana nitugirira neza arabyara ubwo napfa ntacyo turaba tutakoze imana ikora ibikomeye mbyara mu uwo muhungu mwita tuyisenge Omari urwo ni rwo rugendo rwa mbere nabanje mbu umugore gutyo n'ubuzima bwagoranye cyane mbubamo butandukanye ngera ku rwego nanirwa kwishyura inzu umwana tukajya turarana hanze ariko saza kuza arambwira ati umwana n'uwanjye bigera ku rwego nge nawe tujye inama tumushyira iwabo nza gutandukana nawe ntandukanye nawe nibwo nagarutse mu mujyi wa Kigali nje mu mujyi wa Kigali naje mu mujyi wa Kigali nsize umwana w'imyaka 2 n'amezi 9 mbona akazi nsubira mu buzima busanzwe nkora akazi kenshi kagiye gatandukanye urumva n'isi nari maze kwiga ubwenge bwinshi nari maze kumenya mu bintu naharaniraga kwikorera nize gucuruza niga gucuruza ibintu byinshi bitandukanye muri ubwo buzima rero Imana iza kumpa umugisha nza kubona fiance nari imyaka yari iciyemo ari myinshi haraciyemo imyaka myinshi kuko nabonye fiance ifite imyaka 2021 nibwo nakoze ubukwe irenga amezi make muri hafi 22 nibwo nakoze ubukwe nk'abandi bakobwa ariko iyo mvuga ubukwe njya mbwira abantu ngo mbere yo kurambagizwa uyu muntu kurambagiza ni umuntu ntago muzi buryo umuntu mumenya mubana hari ibintu abantu bajya bibwira ngo umuntu kuko ambwira ngo ndagukunda ngo nkubuze napfa uriya muntu arakubeshya umuntu uzamumenya mubana namenye umuntu mu rushako ndikanga namenye umuntu ndatungurwa namenye umuntu nakundanye n'umusore papa w'abana banjye n'umugabo twakundanye tukajya tuganira ijoro rigacya tukajya duherekezanya ugaherekeza umuntu wageraho mutandukanira akongera akakwishyura akaguherekeza mukaba mwamara nk'amasaha ne mu nzira ntago twari twanganye twabanye tutari abapagani muri icyo gihe narakijijwe nakira Kristo nk'umwami n'umukiza mbo muririmbyi mbunyamasengesho hari ibintu abantu bajya bakora mu nzu y'Imana abantu babikora bazabibazwa abantu bajya bakoresha ngo Imana iravuze itavuze bafitanye urubanza n'Imana najyaga nsenga ku giti cyanjye Imana ikambwira ngo senga ntago byoroshye ariko umugabo wanjye tumenyana yari afite ubushobozi 2007 umuntu wahembwaga 300,000 yari menshi niyo mafaranga yakoreraga aba bantu bakunda ngo umuntu yatanze icya 10 yatanze amaturo utazi ingeso ze uyu ni umuriro umuntu arya yabaga muri korali aba muri korali yabagamo yacurangiraga niyo nanjye naririmbagamo iyo twavugaga ngo dukeneye ibyuma cyangwa dukeneye ni farume yajyaga avuga ati mushaka ibindi 100,000 nzabibaha icyo cyari ikintu cyoroshye kugira ngo abantu babone ko umuntu akijijwe ariko agakiza si ukwitanga ntago agakiza ariko umuntu azi gutura menshi agakiza nako umuntu afite mu mutima we no mugabo bajyaga bavuga ngo dufite ikibazo cy'inyubako habaye agahita atera akaboko akabwira pasiteri nimugire ikibazo njyewe uyu munsi ibyo ntimwirirwe mubihamagariza abatanga amafaranga nzabikora byaba bikeneye 250,000 akabikora nta wundi muntu habonetse inzira nyinshi abantu bakambwira ati ni Imana abantu bakambwira ati Imana iravuze ko na batari we wemera nta buzima
ico gihe muri iyo misi arahantu nasimbutse Imana yari yaragize neza muri ubwo buzima mfite akazi nigeze mfungwa mfungirwa Disney Footrant mfungwa nabwo mu bintu Satani ari bubikoze ari gusabye nakoraga ahantu ahantu nkora habaga umuhungu kumwuturana n'umuntu kabuzi ko abone ibyo kurya bimugoye ahantu nabaga bari bafite ibiryo byinshi nkamubwira ntaho kugira tubimene uje uza wirire naho kwaza kurya kamuha ibiryo wafite ikindi kintu agambiriye aza kwiba urufunguzo rwaho nakoraga rucurisha nagiye guhaha nakoraga nyarutarama nagiye guhaha abanyahe araza arakingura inzu y'abandi yose arayipakurura arayisahura ndabyibuka ko nza mvuye guhaha nabajije bene inzu ndababaza nti se ko mwimutse mutambwiye nkaba mvuye guhaha ibintu ndabishirahe nago bansubije ahubwo bahise baza bihuta mbona na polisi bantwara uko ndafungwa ariko mfunzwe muri iyo gereza niho nabonaniye na wa marume nashatse ya myaka yose marume yarafunze hari ibyaha bikorerwa muri gereza abantu bandikirana impapuro ibintu nk'ibyo bandikiranye impapuro z'uruko za soni mu bwenge bw'u Burushi nari mbizi ajya nzandika uwo marume akanyandikira nkamusubiza twandikirana nk'abantu bakundana sinamenya ko ari marume duteretana tukajya twandikirana duteretana umunsi umwe rero tuvugana ko dushaka kuzahura mwese muri gereza imwe muri ubwo buzima rero tumara kumeye uwo munsi turi buhure twarahuye andebye waramenya amaraso ni ikintu gikomeye isano ni ikintu gikomeye amenya ko ndi umwishywa arambaza ngo ko mbona usa gutyo uwo kwande ndamwibwira dusanga ari marume iyo niyo nzira yabaye yuko mvuye muri gereza nabonye aho ntaha nagiraga ngo dusubikire aho ngaho ubundi tuzakomeza urugendo rw'ubu buzima ni rurerure nzababwira ibyo nabonye mu rushako ababashije kumva ibingibi Yesu abaho umugisha murakoze Mama kene nyemerera ngushimire cyane nanashima ko no muri ubwo buzima bushaririye no muri urwo rugendo rutoroshye nashimira Imana yabanye nawe muri uru rugendo uyu munsi umuntu kureba ntago ya ntagusa n'ibibazo hari ibyo Uwiteka yakoze kandi turashima mbwiye abantu badukurikiye ko dukora ibingibi kugira ngo dufashanye kugira ngo dukomezenye muri uru rugendo bashoboka ko nawe waba uri muranyura mu bintu bikomeye yashoboka ko uyu munsi uri kunyura mu bidasanzwe ariko ndagira ngo nkubwire ngo komera shikama yatabaye Mama Keni iracyakora ntihwema ntigisinzira ndagira ngo nkubwire ngo uri umuntu w'agaciro kuba ukiriho nuko hari umugambi Imana igufiteho nuko hari ikimana ishaka kuzagukoresha so ntucike intege komera ndetse senga cyane nyamwakomeje kumva ko mu hanyange bwose yagiye abona Imana mu buryo butandukanye ndengo nkubwire ko Imana irakurinda iyo igufiteho umugambi kabanye niyo waba utazi gusenga uko byumva uko ubizi wabikora uko ubishoboye turashimye cyane Mama Keni wabashije kutuganiriza uyu munsi nanabagira ngo mukore subscribe kugira ngo tuzabashe kubona part 2 ye tumeze kumva noneho ese urushaka kugerwagenze gute ese uyu munsi ni mama umeze gute ese uyu munsi bwo bigeze ese ni ihe nama yagira abana b'imfubyo uyu munsi ni ihe nama yabwira aba mama bamukurikiye nabo bafite urushako rugeruhura n'ibibazo bitandukanye mbabwira ngo mukore subscribe kuri YouTube channel ya Precision TV ndetse munakanda share ndetse na like mbibutsa ko turi kuri Ezra Boutique Hotel na ahantu heza cyane ushobora kuruhukira na ahantu ushobora gukura amacumbi meza ndetse n'amafunguro ni hafi ya Lemigo Hotel wifuza wese kuba yabasha kugana cyangwa se washaka kugira aho afatira amafunguro n'ahandi heza ni kuri boutique Ezra Hotel ahasigaye rero dukomeje dukurikirane Precision TV tutanabararikira gukurikirana ikiganiro cya part 2 igice cya kabiri naho butaha